mara ma brada ni wana fata nituteza machari nitara umuraru tazi kizira iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata nituteza machari nitara umuraru tazi kizira ndasaba abo nsaba nibitaye kubyo nge mbasaba nditwararika ibyo nkora byose ndabikorana guharabikwa marayika nkurikira undi ndi mwishuko n'isi itegera kakigera niyegeza amenyo iyo nuruka pari nagoyeka story yatangiye kane mbona kuhagera bitazavamo igini ritagira impuhwe rihagaze grax nirijya riheza urabizi ni nomasi utisanyura muhema vasi uhabye ibyo ukoreye indamu waruhiye umutima wanjye wuzuye ibisebe mpamvu natewe n'ibi bihe mpamvu natewe n'ibi bihe iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata riduteza amashyari n'itara umuraru utazi kizira iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata riduteza amashyari n'itara umuraru utazi kizira sambamu birabahira nanjye natangiye nazi n'inzira nyagasana ataye hitara nuko iyo story mbamvuye imikara agacuku mba niruka nka pati yo suka nka wa muhinzi ahasiri minani lasura menye mwana ni wongozwe fo abakunzi bihumba magana inzari gukoma ukishwa ni soni underage bataye hishaza nigura shonari kubushiri kanana rentari ni fo nigura wana ni so habe ni mari ni fo riko ibisazi bibizi n'iki aha mwese tunyuramo mu gihe hari ubuzima hari na warupfu time ni struggle you know iri jini na kandi iminsi iri jini na kandi iminsi iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata riduteza amashyari n'itara umuraru utazi kizira iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata riduteza amashyari n'itara umuraru utazi kizira iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata riduteza amashyari n'itara umuraru utazi kizira iri jini rifite ubumara ma brada ni wana fata riduteza amashyari n'itara umuraru utazi kizira iri sina riravuna bidusaba ibitambo no kwigomwa batwitaga ibihomora ukemera ugatuka ukahanyura 24 hours dukora nk'iniga ikora niko tubikora bidusaba ibitambo by'ukuri benyisi tugacana amatara